Yeah. Ye Kobe, nta soni wumva ufite? Hey! Muri kwicunga kuri iki? Ku giki muri kwicunga? Ku ki? Nari ndi kumukora. Ntabwo mbabonye mvariya umucunga umucunga. Va hano akana we n'umutwe mubi wowe, n'urutwe rwawe rubi rubi rubi. Uraza ukicunga hano, nta soni wumva ufite? Nari ndi kumukuraho nyine, ntabwo Ntabwo biba muzima, ndanamukozeho. Umva, nta soni uba wumva ufite wowe? Urafata umwana ukamucunga kuri iki yongerwa mwana. Nako nakubwiye ngo icyo warwanaho, nakubwiye ngo iki urwo rutwe ruconze nk'urwa somambike. Umva nkubwire kandi ubishyire mu mutwe: aya makaro njya kwiba, kandi n'umwe washyizeho igiceri? Oya. Wowe wacana n'igiceri washyizeho? Hari igiceri washyizeho cyangwa unyuzemo urushyi ubyumve? Nzongera kubona wongeye gufata umwana yebubi. Tora, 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 tora! Nta soni, ku meza yanjye! Uzi amafaranga ahagaze ko irimo imishahara yawe ine? Umva rero nkubwire: uyu mwana muri ka kazu hamwe haba zambwa, impande ya zambwa ahabarizwa. Ntabwo nigeze nkuzana ngo uze kurera abana hano. Wowe nakuzanye ngo uze kurera abana hano? Oya, ariko Akazi ushinzwe ni ukurera abana hano? Nari nakarangije, maze koza n'imodoka ya bosi nabo nyine, nsanga ari hano. Nari ngiye kumukuraho neza kugira ngo mujyane mu gikari. Umva nkubwire, ni ubwa mbere n'ubwa nyuma mvuganye nawe kuri icyo kintu. Yego. Umunsi uzongera gusanga mwongeye no gukandagira hano, no kuhareba, no kuhicara, no mubifitiye uburenganzira, mugakenera amafaranga y'umuntu, ntabwo umwana bizamugiraho ingaruka. Nzajya kumuturumbura waturumbutse kare. Uri kunyumva? Ntabwo bizongera, mabuja. Zana itosha nawe umene hano hantu. Gira vuba, gira vuba. Yego, Ben, tujye. Inde?